Ngo? Namenye ko ntacyo yabuze, ni nako biri, ntacyo yabuze iwabo. Afite abataramyi, yari afite abamukamira, byose byari bihari, n'abamutetesha bari bahari. Ariko hari icyatumye afata umwanzuro wo kuva iwabo akagusanga. Nagira ngo mwisabire Eric, usanzwe uri intore, mumenyere icyo yabuze iwawe, nibagushime, aho niho ruzingiye. Nibitubera amahire, igihe nk'iki umwaka utaha, ababyeyi bazamenye amasaka, tumenye isake, tuze tubakanda ibirenge musubireyo, kugeza igihe Imana izavugira ngo birahagije. Ntabwo nibuvuge byinshi. Winnie, usanze bagukunda, ariya mashyi n'impundu nibiguha ikaze. Iwacu nta mahoro yari ahari mu kirambi, byari sasasasura ngo ntabwo turi butuze udahagarariye ibumoso bwa Eric. Amahoro ntahinde. Hambavu y'ibyo umubyeyi yabifurije umugisha wa kibyeyi, nanjye ndongeraho bikeya. Muzakomeze mukundane, kandi ikiruta ibindi, Imana mwasenze muyinambeho. Ikoze ibi ngibi ifite ubundi bushobozi n'ububasha bwo gukora ibirenze ibi ngibi. Muzasenga ubudasiba, izabaha umugisha mu rubyaro, mubyizere, izabahera mwigesa rizira kure yo kurumbya, kandi aho muzatura muzitwa umugisha. Muzakire bose babagana, muzabahesha umugisha hamwe n'imiryango. Muri mwe nta mumarayika urimo, ni nka bitatu isura igahinduka, ntimuzagire ngo igikuba gicitse, na Satani arakora. Muzongere mupfukame musenge, ariko nibirenga muzahirenga ababyeyi, niba ari itatu turitaturane twembi. Imana izabubakire kandi izagendane namwe. Devise nkuru: urugo ni nka minisiteri cyangwa igihugu, ruzaramwe n'ibanga. Ibanga ni ryo ryubaka urugo, nimurimena kazaba kabaye. Hanyuma ikindi, muzihanganane, kandi Imana izabageza kure. Bahaye umugisha wa kibyeyi. Rero ko tubigira iyo ugeze mu Musire mu zabukuru. buzima bw'abashingiye abarimo bagenda, munyemerere umuryango mugari, dushimire byimazeyo umuryango wa Moses ubereye ku ruhembe rw'umubyeyi w'imfura mwabonye. Mbabashimire abo twagendanye urugendo rutari rutoya. Muzi ko twabagannye dukennye, dukennye ko baducungura bakaduha ku irembo ry'umuco, ntibaturushya. Ni ubugira kabiri turongera turasubira tubasaba amaboko, ntibaturushya, baratwemerera. Buriya ruriya rugendo ntabwo ruba rworoshye. Ababibona biba hari ibintu byinshi biba byakoretse ahahise mwihitira. Uwitwa Burabyo yagiye gusabira umuhungu we Mpiga, bari bavuye mu Buganza bwa ruguru, ajya mu majyepfo aho bita Isheri na Butera kwa Rwatambuga rwa Ntambara. Baragenda barasaba, barabemerera, ariko mu gihe cyo guheka bajya kweshiza, bajya kwa Ruganza benshi, bajya kubaza imana zabo, zibabwira ko hari ibiziro bidakunda. Bigira inama yo gukoranura, basubiza inkwano. Barimo batashye basubira mu Buganza bwa ruguru, abagaragu n'abandi bahungu bari babaherekeje mu kinyuranyinde baravuga ngo twatahiye ikiganiro. Ntabwo twatahiye ikiganiro, twahuye n'ababyeyi b'imfura. Bibiliya ivuga ko abera bo mu isi arizo mfura Uwiteka Imana yishimira. Aba babyeyi, umuryango n'imfura kandi kabiri. Nagira ngo dukure ubwatsi, munyemerere dukore mu nganzo, tumushimire byimazeyo. Hanyuma mubyeyi, nagira ngo usezeranye ko igihango tugiranye tutazagitatira, tuzakomeza kugisigasira. Twabaye ba mwana, reka tuzabyitwe na rubanda batureba, ariko tuzakomeza tukibumbatire twebwe namwe. Hanyuma nagira ngo nsabe umuyobozi w'igitaramo akomeze igitaramo, intore zikine. Hanyuma kandi nuza kubona umubyeyi yagize irenga ry'abakuru, umenye igikwiye. Kagira Imana. Ubundi hari umugabo witwaga Muhumuza wa Muhunde, ubaza amateka muramundusha, namubwiwe na data. Ubundi abasizi baramwise Muhumuza wa Muhunde, ariko umudahungana umuheto yabyitwaga kera rero akiri rubanda. Ariko ageze mu Bisumizi, amaze kuba umugaba wungirije w'ingabo z'Ibisumizi byo kwa Ruganzu Ndoli, aba Muvunyi. Uwo mujya mwumva witwa Muvunyi wa Karema, abasizi bongeyeho ko ari Karema karemajwe n'ibyuma. Mu Rwanda rero yagiraga umugaragu witwa Mbonyi wa Ntuma, yari umugaragu we w'umutoni cyane. Ndagira ngo rero mbashimire cyane abahisemo gutuma mugira neza uriya, n'abahisemo gutuma data muri uriya muhuza ibiganza mwatumye imfura. Ubu rero niho igitaramo kigeze, ubu nibwo noneho intore zamaze kwitegura kugira ngo zize gutangirira mu bitandatu, zize gukomeza kugeza aho ziza kugwa mu nka cyangwa zikagwira ivi iyo ziri kumwe n'abandi bakobwa. Ndagira ngo rero hari umutsima twabonye haruguru ahangaha, ndagira ngo nsabe Winnie na Eric badufashe batwumvire kuryoshye, ubundi duhite dukomerezaho n'ikindi gitaramo, sibyo? Ariko se kuva mwavuga sibwo mubonye Eric areba kuri n'impamo ya Mungu? Ye, nimwigire hafi aha ngaha mutwumvire kuryoshye, ubundi dukomeze n'igitaramo. Mu kanya turahita twinjira mu mwanya wo gutanga impano. Kare ntabwo twigeze dutanga impano, kandi hari impano Winnie ndetse na Eric bafite bateguriye abantu batandukanye n'imiryango igiye inyuranye yababaye hafi mu rugendo rwabo rw'ubuzima. Ndagira ngo mbasabe rero mwigire imbere, ubundi dukomereze n'iyo gahunda. Ariko urasubira mu kazi. Ngira akabati ncuruzamo utuntu tw'uducupa, kaba kari hanze. Hanyuma abafite impano Eric ndetse na Winnie bagiye gutanga, ndagira ngo mbasabe muzishyire bugufi, muzigize hafi kugira ngo Ni kakandi bateguye. dukomeze. Kandi basunika k'ibirahure kabonera, kandi haba n'udutelefone, umwe yabona agatelefone k'15,000, ariko ntabwo bataha mbere ya saa 5. Kandi turangize impano nayo ndahita nkomeza. Kumva nta kindi. Gusa iyo ejo ari ku cyumweru, njye nta kiba kinyirukansa. Urabona babaye neza. Yego. Ku cyumweru uri buzinduke, ako bariya bati. Mubanze rero mutwumvire uburyohe bw'uyu mutsima rwose. Mutwumvire ko wa mutsima uryoshye, nimusanga uryoshye mumenye ko n'urugo rwanyu ari uko ruzaba rumeze rwose. Yes, Eric, no mwabantu mwe wantiza amashyi nk'ayo mufite yose yose, ariko nk'ayaba hari urufaya we utagira amashyi menshi birakanyagwa. Hanyuma Winnie rero nawe aduhere Eric. Kose hasigaye agasembuye. Aha. Ngaho aka gakino. Ahubwo bagerageje. Ampaye nka mubihe amashyi menshi cyane ibi bintu we. Ni ongera umuhe di, ongera umuhe na. Kuva navuka nibwo mbonye Eric ari kwitetesha pe. Ndaje nongere ndongore, ibi ntabwo ari ibintu. Barakoze cyane. Hanyuma ubwo abandi nabo mu kanya uriya mutsi muraza kubageraho, urazira rimwe n'ibindi ntibyatubuza rero gukomeza na gahunda. Hari impano rero Winnie ndetse na Eric bafite, imiryango igiye itandukanye n'abantu bagiye batandukanye bababaye hafi. Kugira ngo munyemerere duhere ku ruhande rwa Winnie. Ndagira ngo nsabe Marraine mbere na mbere imbere. Marraine biramutunguye. Mumuhe amashyi Marraine. Winnie rero yavuze ngo mumubwire ko amukunda cyane, ngo bisumbe uko areshya, amukunda bitari ubu gusa, n'ejo kandi n'ejo bundi azongera. Ndagira ngo nsabe umuntu ufite impano Winnie yateguriye Marraine ayigize bugufi. Yego, murakoze kubanguka rwose. Marenge hagati igihe wahereye uri ku ruhande. Ye rwose ati warakoze cyane rero kutuba hafi, turagukunda kandi na cyane. Iyi mpano Winnie yateguriye Marraine. Hanyuma nyuma ya Marraine, Winnie arifuza gushimira famille Mulisa.